reka nkubwire ngo uyu munsi wige gusenga kugenda hejuru y'ibihe, guhindura ibihe. Imana ishimwe cyane. Abayuda muri Esiteri ibice 9 bari bashiriweho kugira ngo bapfe, inzandiko zasinywe, kandi inzandiko z'Abamedi n'Abaperesi ntabwo zahindukaga, zari zamaze gusinywa ko bari gupfa. Ariko kubwo gusenga dakripo stalimandre eniagron basenze. Bene data ndabashubije mu izina rya Yesu Kristo rikomeye, ndabashubije aho muri kumwe na Pastor Janvier kuri Kizabonwa TV. So ubuntu bw'Imana bubane namwe aho muri hose mu izina rikomeye ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Mbere yuko tuganira namwe, reka tubanze turamye Imana mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Amfite yajeshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa inezeza. Amfite yajeshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa inezeza umutima, harimo ibyiza gusa inezeza umutima. Amfite byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa inezeza umutima, harimo ibyiza gusa inezeza umutima. Suwe ize muvuge megana era he cyangwa na rangiriza he, uri buye rizima rikomeze imfuruka, uri buye rizima rikomeze imfuruka. Yesu ize muvuge egana era he cyangwa na rangiriza he, uri buye rizima rikomeze imfuruka. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa inezeza umutima, harimo ibyiza gusa inezeza umutima, harimo ibyiza gusa inezeza umutima. Yesu ashimwe cyane. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Ni muri kumwe na Pastor Janvier, ndabakiriye aho muri hirya no hino kuri Kizabonwa TV. Mwumve mikaze abari muri Amerika, abari muri Canada, abari muri Australia, abari muri Asia, South Arabia, abari muri Dubai, abari muri East Africa, Kenya, Uganda, Nairobi, Bujumbura, ziti Burundi, Congo, abari muri West Africa, Zambia, Malawi, Mozambique, n'ahandi hose, Central Africa, bari hose, abari hirya no hino mwese turabakiriye kandi tubaye ikaze. I can't mention all the areas cyangwa se ibihugu murimo, ntabwo na mentioninga byose, ariko mwumve mikaze, ndabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Reka tuganire namwe, tujye kuganira ku gusenga kugenda hejuru y'ibihe byose. Gusenga kugenda hejuru y'ibihe. Impamvu mvuze gusenga kugenda hejuru y'ibihe, hari ugusenga abantu basenga ugasanga nyine ni abantu bose babihuriyeho, ariko ndashaka gusenga kugenda hejuru y'ibihe. Imana ishimwe cyane. Gusenga kugenda hejuru y'ibihe. Yesu yigeze yabwira
abigishwa be, aravuga ngo mugize kwizera, musenze mukagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Mbibutse ko kwizera gukomezwa no gusenga. Buri kintu cyose gikomezwa no gusenga. Ukimara kumenya Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ukurikizaho gusenga. Gusenga kugenda kukuzamurira kwizera, gusenga kugenda kugufungurira imiryango, kugenda kuguhuza n'Imana. Kuko uburyo bwashyizweho Imana yashyizeho bwo kugira ngo dukominikane nayo ni icyo bita gusenga. Uburyo bworoshye bworoheye buri wese, butagusaba amashuri, butagusaba kuba warize, butagusaba ibintu birebire, ni ugusenga. Gusenga niwo muyoboro. Nkuko nshobora kuba ndi hano nkavugana namwe, nkavugana nawe uri mu gihugu cya kure cyangwa ku mugabane wa kure, tukavugana mu buryo bwa telefone. Nibwo buryo Imana yashyizeho rero bwo gutelefona mu ijuru. Yesu ashimwe cyane. So uyu munsi ugiye guhamagara mu ijuru rero, kandi barakwitaba. Kuko mu ijuru bakira calls za buri muntu wese uhamagaye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hanyuma rero tugiye kureba gusenga ugenda hejuru y'ibihe byose. Mana, turagushimiye muri uyu mwanya mu gihe tuganira n'ubwoko bwawe. Reka bwunguke cyane kandi bahabwe imbaraga zo gusenga. Twese dufashwe n'umwuka wera. Imbaraga zawe zuzurire muri nje kugira ngo mbere umuyoboro abandi banyumva kandi bandeba mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Matayo 6:5 haravuga ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira n'ahantu abantu babareba. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Wewe nusenga ujye winjira mu nzu ubanze gukinge urugi, uhereko usenge so mwihereranye, nuko so ureba ubyiherereye azakugororera. Wari uzi ko gusenga iyo dusenga tuba turimo turakora. Gusenga ni akazi. Prayer is a job. Isengesho ni akazi. Iyo urimo urasenga urimo urakora akazi. Aya mezi 3 asigaye ni amezi yo gusenga, kandi turasenga twinjira mu wundi mwaka, twinjira namo imbaraga, twinjira namo amasezerano no kwinjiramo mu izina rya Yesu. Hanyuma rero ndashaka kugira ngo mbwire gusenga kutita ku bihe kandi gukontorora ibihe. Gusenga gukontorora ibihe, kukagenda hejuru y'ibihe. Umugore umwe yarasenze, yasanze Yesu aramubwira ati nyiriza umwana. Yesu aramubwira ngo ntabwo cyari igihe, ko ntabwo, reka abana babanze bahaga ibyo kurya by'abana sinabihimbwa. Umugore aravuga ati oya, aratitiriza. Yesu aramubwira ati okay, kubwo kwizera kwawe biremeye. Gusenga rero kuzamura igipimo cyo kwizera, kandi iyo kwizera kuzamutse ntabwo kwita ku bihe. Niba Imana yari yateganyije kuzagutabara mu myaka 5, ibyo ngibyo ubene uko gusenga kwazamuye igipimo cyo kwizera ntabwo kubyitaho. Aka kanya uhita wakira ubutabazi. Haleluya. Uhita wakira ubutabazi bititaye ngo wari kuzatabarwa mu myaka 5. So uyu mwanya wasenga hakagira ikintu gikoreka ku buzima bwawe mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Bibiliya iyo dusomye muri Samuel wa mbere dusanga ngo hano Imana yari yaramuzibye ibyaha. Inda ye yari yarazibwe. Imana yari yarazibye ngo we ntabwo ugomba kubyara. Ariko kubera gusenga, arasenga akomanga ku muryango w'ijuru ati ndashaka umwana. Imana imuha icyo yayisabye. Witwa Rasheli nawe, iyo usomye mu Kuva usanga Rasheli nawe Imana yari yaramuzibye ibyaha. Yari yaramugize ingumba. Ari abantu bagirwa ingumba rwose, kandi bakaba bahawe gutyo nyine kubaho gutyo kubw'impamvu ntazi. Ariko yarasenze atobora ikirere, abwira Imana ati ndashaka umwana. Imana ifungura ikirere maze abyara uwitwa Yosefu. Kandi Yosefu azahindura amateka, aza ari umwana w'isezerano udasa. Reka nkubwire ngo uyu munsi wige gusenga, kugenda hejuru y'ibihe, guhindura ibihe. Imana ishimwe cyane. Abayuda muri Esiteri 9 bari bashiriweho kugira ngo bapfe. Inzandiko zasinywe, kandi inzandiko z'Abamedi n'Abaperesi ntabwo zahindukaga, zari zamaze gusinywa ko bari bupfe. Ariko kubwo gusenga, dakripo stalimandre eniagron, basenze ibintu birahinduka. Biravuga ngo ariko birahinduka. Abarabanzi babo
ngo babasha kugira ububasha ku banzi babo. Nusenga uri bugire ububasha ku banzi baguhiga, uri bugire ububasha ku barozi bakuroga, uri bugire ububasha ku mwanzi wakugenzaga. Nusenga dakila bangala star, nusenga birahinduka mu izina rya Yesu. Uyu munsi hari umuntu ugiye gusenga ibintu bigahinduka. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko amateka yawe yari adahinduka, ubona udahinduka ugasanga ntabwo bihinduka, ariko nusenga ibintu birahinduka my friend. Birashoboka ko umwanzi yagufashe w'ijambo, imbaraga z'umwijima zagufashe w'ijambo, ariko nusenga ukinjira muri iki kirere cyo gusenga. Iki nicyo bita gusenga kwimbitse. Uku ni ugusenga kwigiye muhenge, uku ni ugusenga Imana ishaka. Yesu rero yabwiye abigishwa, arababwira ngo nimusenga nimukamere nk'indyarya, kuko ngo bajya habona ngo bakajya hagaragara kugira ngo basenga abantu babarebe, ariko mwebwe nimusenga ngo mujye mukinga inzugi, mukinga amadirisha, mwihererane na data, nuko so wo mu ijuru ureba ibyiherereye ngo azabagororera. Buriya ntabwo Bibiliya ivuze ngo azabasubiza gusa, ahubwo azabasubiza anabagororere, abaha ingororano. Iyo dusenga twakira ingororano. Wari uzi ko iyo usenze ntabwo urabona uri gusengera ikintu Imana ikaguhereza n'ibindi utayisabye? Niko bimeze. Data ureba ibyiherereye ngo azabagororera. Imana ishimwe cyane. You shall receive that word. You shall receive that word. Azabagororera. Ingororano z'abasenga zirahari. Ingororano z'abasenga zirahari. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntimugasibe gusenga. Musenga ubudasiba, musenga ubudasiba, mukomeze gusenga. Nicyo cyashoboje Yesu. Yesu yarasengaga buri munsi, kandi uko yasengaga buri munsi yarushagaho kwakira imbaraga. Uko yarushagaho kwakira imbaraga yarushagaho gutsinda Satani, kandi yarushagaho gukora icyo yohererejwe gukora. Ziriya mbaraga zabaga muri Yesu zashigikwaga n'icyo bita gusenga. Ziriya mbaraga zakoreshaga Yesu zari ziri muri we, ariko zikaba activated kubw'imbaraga z'amasengesho. Yesu yajyaga asenga akihererana n'Imana. Wowe urinde wo kudasenga. Yesu niba yari Imana akaba yarasengaga, wowe kubera icyo utasenga? Niba Yesu buri munsi yarasengaga akazamuka umusozi agasenga, wowe urinde wo kudasenga? Wowe urinde wo kudasenga? Wabyawe n'umuntu, wuzuye intege nke, wuzuye umubiri, wuzuye inyama n'amaraso, ariko Yesu yari afite ubumana, ariko agasenga iteka ryose akihererana n'Imana. None wowe wumva urinde kudasenga? Ugomba guhaguruka ugasenga mu izina rya Yesu. Kandi nusenga, haleluya haleluya. Umuririmbyi yararimbye ngo nubana na Yesu ukabana nawe ngo bose bazamenya kubana nawe, bareke ubugome bitabire Yesu. Impamvu abantu badakizwa, impamvu abo mu muryango wawe badakizwa, impamvu basenga ariko ntibakizwe, bazasa nande, barashaka kwigana nande? Reka bakurebe bavuge bati tugomba gusa nawe, bazamenya kubana nawe. Hari imbaraga ziba activated muri wowe mu gihe usenga, kuko zizabafata nabo bakizwe. Impamvu ibintu bigusuzugura, hari igipimo utari wageraho cyo gusenga. Ugomba kuzamura igipimo cyawe cyo gusenga. Bibiliya iravuga ngo data ureba ibyiherereye azabagororera. Nusenga ntukamere nk'indyarya. Indyarya zijya ku musozi, zajya ku musozi zigasenga kugira ngo abantu bazirebe. Bajya ku musozi kugira ngo abantu babarebe, bakifotoza. Biriya ni uburyo Yesu yavuze ati no, ibi ntukabikora. Ushobora kuba wabikora gutazi ibyo ari byo, ariko nujya ku musozi ntukifotoze ngo wereke abantu. Nujya ku musozi ntukifotoze ngo wereke abantu ngo wagiye ku musozi wagiye gusenga. Nujya kwihererana n'Imana ntukajye wagiye nyine mu mwiherero, wagiye kwihererana n'Imana, ntabwo wagiye kwiyereka abantu. Ntukifotoze ngo wereke abantu. Yesu yaravuze ngo ntimukamere nk'indyarya ngo zijya ku musozi zikereka abantu bose ko zasenze, zikwishonjesha, zikabyereka abantu. Nunagira amasengesho ntukagenda uyarata, ugenda uvuge ngo ni mu masengesho y'iminsi 40, ngo ni mu masengesho y'iminsi 120.
Yesu yaravuze ngo bene abo bamaze kubona ingororano, weho nusenga ujye wiherera, data wo mu ijuru azakugororera ureba ibyiherereye, kandi uzisiga amavuta ugaragare nk'aho uri umuntu mbese uri normal bisanzwe, ntukatume hari umuntu umenya ibyawe. Bibiliya iravuga ngo ukuboko kwawe kw'iburyo nigutanga ukw'ibumoso ntukabimenya. Ibyiza ukora mu murimo w'Imana ntukabyirate, ntukabyereka abantu. Niba hari abo wafashije, ntukagende uvuga ngo nafashije aba n'aba narabazamuye n'igihe wabazamuye, aba n'igihe watumye bagera kuri uru rwego. Nawe n'Imana yabitumye ubigeraho, ariko iyo Imana itaza kuba impamvu yo kugira ngo ugere kuri ibyo, ntabwo ari kubigeraho. Bityo rero atari Imana, nawe aho ntiwari kuhagera. Imana yaguhagurukije kugira ngo uhagurutse abandi. Imana yakuzamuye kugira ngo uzamure abandi. Imana yaguhaye ubutunzi kugira ngo uzatungishe abandi. Imana yaguhaye umwuka wayo kugira ngo uzabashe kugera no ku bandi, uzafashe abandi. Muri ubwo buryo rero nibwo buryo Imana iba yarakoze ibyo byose. Hanyuma rero ntukagire ibyo wirata. Yesu aravuga ngo mujye mwiherera. Data ureba ibyiherereye, ngo ntabwo ari ibyo gusa ntazabasubiza, ahubwo azabagororera. Hari ingororano zigutegereje igihe cyose upfukamye ku birenge byawe, upfukamye ku mavi yawe ugasenga Imana. Hari ingororano igihe cyose upfukamye, hari ingororano. Ntawe usenga kina. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Hari kondisiyo zo kugira ngo usenge. Nusenga, Yesu yaravuze ngo ubanze ubabarira abantu bapfukiraniweho, kuko imbabazi utanga nizo nawe uzagira. Banza ubabarire. Hari abakugiriye nabi, bababarire, ubabarire. Imana nawe izakubabarira, uzakira imbabazi. Hanyuma icya kabiri, numara kubabarira, ugire kwizera. Nusenga ntushidikanye, umenye ko Imana ishoboye, umenye ko Imana ibasha gukora ibiruta cyane. Ukureho gushidikanya. Yesu yaravuze ngo mukuyeho gushidikanya mwabwira n'imisozi. Hari imisozi iri imbere yawe, ariko nukuraho gushidikanya urayibwira. Ni wowe uyibwira, akanwa kawe ugakoresha, kuko akanwa kawe ni imbaraga. Hanyuma Imana ibagire neza, bamugisha. Ndagira ngo rero usohoke mu kintu cyo kudasenga. Samuel yaravuze ngo sinzakora ikosa ryo kutasenga, sinzakora icyaha cyo kutabasengera. Kudasenga ni icyaha. Prayerlessness is a sin. Kudasenga ni icyaha. Iyo udasenga uba uri gukora icyaha. Umenye neza ko twaremewe gufellowshipinga n'Imana, twaremewe gusabana n'Imana. Dusabana n'Imana kunyura mu masengesho. Iyo udasenze uba urimo urakora icyaha, kuko uzarebe umuntu wakoze icyaha atinya gusenga, ariko umuntu wasenze ibyaha biramuhunga. Nusenga gukiranirwa kuzagenda kuguhunga. Impamvu ubona gukiranirwa ari kwinshi mu buzima bwawe nuko udasenga. Senga, gukiranirwa kuzagenda kuguhunga. Imana igumugisha. Yari introduction mu gusenga, tuzakomerezaho. Imana ibamugisha. Reka ngusengere. Mana, ndagushimiye muri uyu mwanya, hereza umuntu imbaraga zo gusenga, kandi agitangira gusenga ijuru rimufungukirwe. Izina ryo rihabwe icyubahiro. Urakoze kugize neza mu izina rya Yesu. Amen. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa binezeza umutima, harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa binezeza umutima, harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa binezeza umutima, harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Haleluya. Yesu we ngize muvuge, egana era hehe cyangwa nara
nangiriza he uri buye rizima rikomeze imfuruka uri buye rizima rikomeze imfuruka Yesu waze nkuvuge begana hera he cyangwa nangiriza he uri buye rizima rikomeze imfuruka uri buye rizima rikomeze imfuruka amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima harimo ibyiza gusa binezeza umutima harimo ibyiza gusa binezeza umutima amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima harimo ibyiza gusa binezeza